biragusaba kubyumva witonze, bikagusaba no gutuza muri wowe. Iri si iterabwoba. Iki gihugu ndimo ndavuga ni igihugu gito kiri hagati ku mugabane wa Afurika, igihugu kiri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ni igihugu ufite gusura ugatembera ukava ku itangiro ryacyo ukageza ku iherezo ryacyo mu munsi umwe. Gusa urumva ko ari gitoya. Nubwo ari gitoya gutya, yewe hari igisirikare cyubatse kandi cyubatse neza mu buryo bukomeye, cyubatse izina ryo kuba kimwe mu bisirikare bifite gahunda, imyitozo n'imiyoborere ikomeye kuri uyu mugabane. Nta mato y'intambara ahambaye gifite, nta mbaraga z'umurengera zifite, yewe imbaraga zacyo zo mu kirere ntizigereranywa n'iz'ibihugu bikomeye ku isi, ariko gifite strategy. Yewe mu myaka ishize ingabo z'u Rwanda zagiye zigira uruhare mu bikorwa bitandukanye byo kubungabunga amahoro ku isi. Zoherejwe Darfur muri Sudan, Repubulika ya Centrafrica, muri Mozambique mu bikorwa byo gufasha no kugarura umutekano. Ariko iyi si nkuru ivuga ku mutekano n'imbunda gusa, si nkuru ivuga imyambaro ya gisirikare cyangwa imihango y'amaparade n'ibindi nk'ibyo. Ni inkuru ivuga ku bantu bagize uruhare n'ubu bafite uruhare mu kubaka no kuyobora imwe mu nzego zikomeye zo mu Rwanda. Ndavuga RDF, abagabo bavuye mu bihe bitandukanye by'amateka, abasirikare, abayobozi, abahanga mu mutekano n'abantu bafite amateka akomeye mu rugendo rw'igihugu. Aba ni abantu bagize uruhare mu mikorere y'urwego rw'umutekano w'u Rwanda. Nibo ngiye kukubwira. Ni abagabo bayoboye igisirikare cy'igihugu kuri uyu munsi cya RDF. Turinjira imbere mu buryo ubuyobozi bwa RDF bwubatse amazina akomeye ayoboye inzego zitandukanye, n'uburyo imiyoborere y'ingabo z'u Rwanda yagiye ihinduka rimwe na rimwe kuva mu mateka y'intambara no kongera kwiyubaka kw'igihugu. Kugira ngo wumve neza imiterere y'ingabo z'u Rwanda ugomba kubanza gusobanukirwa amateka yazo. RDF ntago yubatse nk'ingabo zisanzwe gusa, ifite inkomoko mutwe w'ingabo wahinduye amateka y'u Rwanda nyuma y'imyaka y'amakimbirane na jenoside yakorewe abatutsi n'amategeko mu 1994 n'intambara yo mu myaka ya 90 kugeza muri 1994. Habayeho impinduka nini mu gihugu no mu nzego z'umutekano. Ingabo z'u Rwanda zavutse zishingiye ku gitekerezo cyo kubaka igisirikare gishingiye ku kurinda igihugu, kugarura umutekano no kugira uruhare mu bikorwa mpuzamahanga byo kubungabunga amahoro. Ni ingabo zitarobanuraga, ni ingabo zashingiye hamwe. Ku isonga ry'uru rwego rero hari Perezida wa Repubulika Paul Kagame, n'umuyobozi w'igihugu akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Yayoboye urugendo rwo guhindura umutwe w'ingabo wari mu bihe by'intambara ukaba urwego rwa gisirikare rw'igihugu. Mu myaka myinshi amazina menshi y'abayobozi b'ingabo yagiye ahindagurika, ariko igisirikare cyakomeje kuguma mu murongo umwe w'imiyoborere kandi gikoresha abantu bafite imbaraga ubona ari abasore. Nta musaza wabona mu gisirikare cy'u Rwanda. Byakugora, ntabwo byakorohera kubona mu gisirikare cy'u Rwanda umuntu ubyibushye mu buryo butari mu bwenge. Ni abasore bari smart, babangutse, ndetse n'umugabo uri mu myaka 60 kuzamura. Ubabona ari muto, ubona yakora bivu. Nta gisirikare gishobora kuyoborwa n'umuntu umwe gusa, hakenewe urwego rw'abayobozi bafite inshingano zitandukanye, abakora ibikorwa by'ingabo ku rugamba, abayobora imyitozo, abashinzwe ubuzima bw'abasirikare, abashinzwe imiyoborere n'imiyoborere y'umutekano. Kandi aha niho dutangira kureba amazina akomeye ari mu mutima wa RDF. Ubu rero gahunda inzanye ni ukukugezaho urutonde rw'abasirikare bakomeye b'ibikomerezwa banatinyitse, haba ku mugabane wa Afurika no ku isi kandi b'abanyarwanda. Abo nibo turahera kuri General Mubaraka Muganga. Ku rwego rwo hejuru rw'ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda hari General Mubaraka Muganga. Yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda mu mwaka wa 2023. Mbere y'iyo nshingano yari afite ubuyobozi bukomeye mu ngabo zirwanira ku butaka. Ni umwe mu basirikare bahagarariye igisekuru cy'abayobozi bavutse mu bihe by'impinduka zikomeye mu mateka y'u Rwanda. Nk'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ashinzwe guhuza ibikorwa by'inzego zitandukanye za RDF, ingabo zirwanira ku butaka, ingabo zirwanira mu kirere, reserve force, ndetse na serivisi z'ubuzima bwa gisirikare. Inshingano ye ni ugushyira mu bikorwa icyerekezo cy'ubuyobozi bukuru bw'igihugu mu rwego rw'ingabo. Ariko kugira ngo igisirikare gikore neza ntigishingira ku basirikare bari ku rugamba gusa. Hari n'abayobozi bashinzwe guhuza politiki y'umutekano n'imiyoborere ya gisirikare. Aho niho dusanga Minisitiri w'Ingabo n'abandi bayobozi bagize uruhare mu mikorere y'uru rwego. Igisirikare gikomeye ntigishingira ku muntu umwe gusa. Inyuma y'umugaba mukuru w'ingabo hariho urwego rw'abayobozi bafite inshingano zo gucunga ibikorwa bya buri munsi, gutegura ingamba no kuyobora inzego zitandukanye. Aba ni abantu bafite uruhare runini mu buryo bwa RDF ikora. Aha turasanga Brigadier General Juvenal Mariza Munda. Uyu ni Minisitiri w'Ingabo, ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu miyoborere y'urwego rw'umutekano w'u Rwanda mu rugendo rwe rw'akazi. Yagiye akora mu nzego zitandukanye z'igihugu, harimo n'izijyanye n'imiyoborere y'umutekano. Umwaka wa 2023 yagizwe Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda. Inshingano ye ni uguhuza politiki y'igihugu mu by'umutekano n'imikorere ya gisirikare. Minisitiri w'Ingabo ntago aba ayobora ibikorwa bya gisirikare bya buri munsi ku rugamba, ahubwo ashinzwe kureba ko urwego rw'ingabo rukora mu murongo w'amategeko n'ibyerekezo by'igihugu.
Ku mwanya ukurikiyeho turasanga General James Kabarebe. Iyo bavuga amazina y'abantu bagize uruhare rukomeye mu mateka y'igisirikare cy'u Rwanda, izina rya General James Kabarebe rihita riza mu bitekerezo bya benshi, ubu hari nabone natindiye kumuvuga. General Kabarebe ni umwe mu basirikare bafite amateka maremare muri Afurika y'Iburasirazuba. Yize muri Uganda, aho yaje kugira uruhare mu rugendo rwe rwa gisirikare nyuma y'intambara yo muri 90. Yakomeje kuzamuka mu nzego za gisirikare, yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000 kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2010. Muri icyo gihe yari umwe mu bayobozi bakomeye bagize uruhare mu kubaka imiterere y'ingabo z'u Rwanda mu myaka ya mbere yo kongera kubaka igihugu. Nyuma yo kuva ku mwanya w'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda, yakomeje kugira uruhare mu by'umutekano nk'umujyanama mukuru wa perezida wa Repubulika mu bya gisirikare. Ikintu kiranga benshi mu bayobozi bakuru b'ingabo z'u Rwanda ni uko benshi bafite amateka ahuriye ku gihe kimwe. Ni igisekuru cy'abahuye n'ibihe bikomeye by'amateka y'u Rwanda. Benshi batangiye urugendo rwabo mu bihe igihugu cyari gifite ibibazo bikomeye by'umutekano. Nyuma yo kurangira kw'intambara ndetse na jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, inshingano yabo yabaye guhindura umutwe w'ingabo ukaba igisirikare cy'igihugu gifite inzego, amategeko n'imyitozo isobanutse. Ku mwanya ukurikiyeho turasanga witwa Emmanuel Karenzi Karake. Mu nzego z'umutekano hari abandi bayobozi batagaragara cyane mu ruhame, ariko bafite uruhare runini mu mikorere y'igihugu. Umwe muri abo rero harimo Lieutenant General Emmanuel Karenzi Karake, ubu ni retired. Yavutse mu gisekuru cy'abanyarwanda bagize amateka yo kuba barabaye mu buhungiro mbere yo kugaruka mu gihugu. Yize muri Uganda no mu bindi bigo by'amashuri makuru mbere yo gukomeza urugendo rwe rwa gisirikare. Yagize inshingano zitandukanye mu gisirikare, harimo no kuyobora ibikorwa by'ubutasi bw'igihugu mu gihe yayoboraga National Intelligence and Security Service NSS. Yari umwe mu bantu bari bafite inshingano zo guhuza amakuru y'umutekano no gufasha igihugu gufata ibyemezo mu bijyanye n'umutekano. Mu gihugu icyo ari cyo cyose, ubutasi ni rumwe mu rwego rukomeye ruba rurimo. Abayobozi b'ubu bwoko bw'inzego ntibagaragara cyane nk'abasirikare kandi bari ku rugamba, ariko akazi kabo kagira uruhare runini mu kumenya ibishobora guhungabanya umutekano w'igihugu no gufasha igihugu gutegura ibisubizo. Nyuma ya Karenzi Karake, abandi bayobozi bakomeje kuyobora urwego rw'ubutasi, aho haje Major General Joseph Nzabamwita, n'umwe mu bagize uruhare muri uru rwego. Yayoboye uru rwego kuva mu mwaka wa 2016 kugeza mu mwaka wa 2024. Mbere yaho yarazwe nk'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda. Nyuma y'iyo nshingano yakomeje gukora mu nzego z'umutekano z'igihugu. Uyu munsi urwego rw'ubutasi ruyobowe na Aimable Havugiyaremye, ufite amateka atandukanye n'abayobozi benshi babanje, kuko yaje avuye mu rwego rw'amategeko. Abayobozi batandukanye batwereka uburyo imiyoborere ya RDF itubakwa n'abantu bafite inshingano zitandukanye. Hari abategura ingamba, hari abayobora ibikorwa, hari abashinzwe amakuru y'umutekano, kandi bose bagira uruhare mu mikorere y'uru rwego. Mu gihe abayobozi bamwe bashinzwe ingamba n'imiyoborere rusange, hari abandi bafite inshingano zo kuyobora ingabo ku rwego rw'ibikorwa bya buri munsi. Abo ni abayobozi bayobora imitwe y'ingabo zitandukanye kandi bagafata ibyemezo bigira ingaruka mu mikorere y'ingabo z'igihugu. Uyu tugeze yitwa Major General Vincent Nyakarundi. Uyu aba mu mutima wa RDF. Hari ingabo zirwanira ku butaka, nizo nkingi nkuru y'ingabo z'igihugu burya, kuko arizo zifite abasirikare benshi kandi zishinzwe ibikorwa byinshi byo kurinda igihugu ku butaka. Major General Vincent Nyakarundi ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu kuyobora uru rwego mu rugendo rwe rwa gisirikare. Yagiye akora mu myanya itandukanye imufasha kugira uburambe mu miyoborere y'ingabo. Ubuyobozi bw'ingabo zirwanira ku butaka busaba ubushobozi bwo gucunga abasirikare benshi, gutegura imyitozo no guhuza ibikorwa bitandukanye. Aha dukurikiyeho turasanga Lieutenant General Jean-Jacques Mupenzi. Nubwo u Rwanda ari igihugu kitagira ubuso bunini, ubuyobozi bw'ingabo zirwanira mu kirere kimwe mu bice by'ingenzi mu rwego rw'umutekano. Uyu ni umwe mu basirikare bagize amateka maremare mu rwego rwa gisirikare. Yagize inshingano zitandukanye zirimo no kuyobora ibikorwa by'imyitozo n'amashuri ya gisirikare. Ingabo zirwanira mu kirere zifite inshingano zo gufasha mu kurinda ikirere cy'igihugu no gutanga ubufasha mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare. Ahangaha turagera kuri Retired General Fred Bingira. Mu mateka ya RDF, General Fred Bingira ni rimwe mu mazina azwi cyane. Ni umusirikare ufite imyaka myinshi mu nzego z'ingabo, yabaye mu myanya itandukanye ikomeye, harimo yo kuyobora Reserve Force, uruhare mu kongera ubushobozi bw'igihugu mu gihe bikenewe. Abayobozi b'uru rwego baba bafite inshingano zo gutegura no gucunga abasirikare bashobora kwitabazwa igihe bibaye ngombwa. Ku rundi ruhande turasanga uwitwa Major General Alex Kagame. Mu gisirikare hari inzego zifite inshingano zihariye cyane. Imwe muri zo ni uyu yigeze kuyobora urwego mbere yo kujya mu zindi nshingano. Iyo urebye imiterere ya RDF usanga ari urwego rwubakiye ku nzego nyinshi. Hari abasirikare bayobora ibikorwa byo ku butaka, hari abashinzwe ikirere, hari abashinzwe ubuzima bw'abasirikare, hari abashinzwe imyitozo n'amasomo ya gisirikare. Ibi byose bigamije gukora urwego rumwe rukora nk'ikipe imwe. Hari abashinzwe amadiviziyo, hari abashinzwe ibice bigiye bitandukanye. Ariko ububasha mu gisirikare ntibugarukira gusa ku bayobora abasirikare bari ku rugamba. Hari n'abandi bantu bafite uruhare rukomeye mu micungire y'imbere ya gisirikare, abashinzwe ibikoresho, abashinzwe amahugurwa n'abubaka igisekuru kizakurikiraho cy'abayobozi b'ingabo.
igisirikare ntigishingira ku basirikare bari ku rugamba gusa. Inyuma y'umurongo w'ibikorwa haba hari urwego rukora imirimo myinshi ituma igisirikare kigira ubushobozi bwo gukora. Ni abantu bashinzwe amahugurwa, gucunga ibikoresho, ubuzima bw'abasirikare no gutegura abazasimbura abayobozi b'uyu munsi. Aba ni bamwe mu bubatsi umusingi w'imikorere ya RDF. Aha turasanga Brigadier General Celestin Kanyamahanga. Mu gisirikare icyo ari cyo cyose, ibikoresho ni kimwe mu bintu by'ingenzi. Nta gisirikare gishobora gukora neza kidafite uburyo bwo kubona no gucunga ibikoresho bikenewe. Brigadier General Celestin Kanyamahanga ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu micungire y'imirimo ijyanye n'ubutegetsi n'imari muri Minisiteri y'Ingabo. Iyi mirimo ikubiyemo guhuza ibikorwa by'ubuyobozi, igenamigambi no gukurikirana uburyo inzego za gisirikare zikora. Nubwo atari umwanya ugaragara cyane nk'umusirikare uri ku rugamba, ni umwe mu myanya ifite akamaro mu mikorere y'urwego rw'igihugu. Hano turasanga witwa Major General Dr. Ephraim Rurangwa. Ubuzima bw'abasirikare ni ikindi gice gikomeye mu mikorere y'ingabo. Major General Dr. Ephraim Rurangwa ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu rwego rw'ubuvuzi bwa gisirikare. Uru rwego rufite inshingano zo kwita ku buzima bw'abasirikare, gutegura serivisi z'ubuvuzi no kongera ubushobozi bw'abaganga bakorera mu gisirikare cy'u Rwanda RDF. Mbere y'inshingano yagize uruhare mu bijyanye n'amahugurwa ya gisirikare. Uyu yitwa Brigadier General Didas Ndahiro. Ubuyobozi bwiza bw'ingabo busaba abakozi bafite ubumenyi n'imyitozo ihoraho. Niyo mpamvu amashuri ya gisirikare afite umwanya wihariye cyane hano mu gisirikare cy'u Rwanda. Ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu kuyobora amashuri ategura abayobozi b'ingabo. Aha niho abasirikare bakuru bahabwa ubumenyi bwo kuyobora imitwe minini, gufata ibyemezo no gutegura ibikorwa by'umutekano. Abanyeshuri bava muri aya mashuri nibo bashobora kuzaba abayobozi bakuru b'ingabo mu myaka iri imbere. Major General mu mikorere ya RDF hari urwego rwa Reserve Force. Ni igice kigira uruhare mu kongera ubushobozi bw'ingabo igihe bibaye ngombwa. Ni umwe mu bayobozi bagize inshingano muri uru rwego. Akazi ko kuyobora Reserve Force gasaba ubushobozi bwo gutegura abakozi, kubungabunga imyitozo no kureba ko uru rwego rukomeza kuba rufite ubushobozi. Brigadier General Ronald Rwivanga. Mu gihe cya none intambara ntiba ku rugamba gusa, hari n'amagambo ndetse n'urugamba rw'amakuru. Ubu ni uburyo umuryango wumva igisirikare, uko amakuru atangwa nuko ibikorwa by'ingabo bisobanurwa nibyo by'ingenzi. Brigadier General Ronald Rwivanga ni umuvugizi wa RDF, niwe ushinzwe gutanga amakuru mu bikorwa by'ingabo, gusobanura ibyemezo n'itumanaho hagati y'ingabo n'abaturage. Umuvugizi w'ingabo aba afite inshingano zikomeye zo kubaka icyizere no gutuma amakuru atangwa mu buryo busobanutse. Iyo urebye amazina yose twabonye ubona ko igisirikare kitubakwa n'umuyobozi umwe gusa. Hari urunana rw'abantu bafite inshingano zitandukanye. Hari abategura ingamba, hari abayobora ibikorwa, hari abagishwa inama, ndetse hari abigisha abazaza, hari abatanga amakuru, kandi bose bagira uruhare mu mikorere y'urwego. Muri abo bose kandi harimo n'abandi baba bagenda bayobora amadiviziyo mu byiciro bitandukanye, abayobora ingabo mu turere tugiye dutandukanye ndetse no ku mipaka. Ariko amateka y'ingabo z'u Rwanda ntashobora kumvikana neza udasobanukiwe n'abantu bayoboye iki gisirikare mu myaka ishize. Hari abasirikari bagiye bava mu myanya ikomeye ariko bagasiga amateka akomeye. Hari abagiye mu zindi nshingano mu nzego z'igihugu. Muri uru rwego ari rwo rwose rukomeye, hari abantu batazwi gusa kubera imyanya bafite uyu munsi, ahubwo bazwi kubera inzira banyuzemo n'uruhare bagize mu kubaka urwo rwego. Mu gisirikare cy'u Rwanda hari abayobozi batandukanye bagiye bayobora RDF mu bihe bitandukanye. Bamwe bayoboye mu gihe cyo kongera kubaka igihugu, abandi bayobora mu gihe cyo kongera kunoza imiterere y'ingabo. Amazina yabo akomeza kugaragara mu mateka ya RDF. Dukomeza, uyu yitwa Major General Albert Murasira. Ni umwe mu bayobozi bagize uruhare mu miyoborere ya Minisiteri y'Ingabo. Yabaye Minisitiri w'Ingabo mu mwaka wa 2018 kugeza muri 2023. Mbere y'iyo nshingano yari afite uburambe mu micungire y'inzego zitandukanye zijyanye n'umutekano n'imiyoborere. Mu gihe yayoboraga Minisiteri y'Ingabo, yibandaga mu guhuza ibikorwa bya Minisiteri, ubuyobozi bwa gisirikare ndetse no gushyigikira gahunda z'igihugu mu by'umutekano. Nyuma yo kuva kuri uwo mwanya yakomeje kuba umwe mu basirikare bafite amateka mu rugendo rwa RDF. Hari General Retired Jean Bosco Kazura. Ni umwe mu basirikare bafite amateka maremare muri RDF. Yagize uruhare mu bihe bitandukanye by'amateka y'igihugu ndetse no mu bikorwa byo kubungabunga amahoro mu rwego mpuzamahanga. Yabaye umugaba mukuru w'ingabo mu Rwanda 2019 kugeza 2023. Mbere yaho yaragiye ahabwa inshingano zitandukanye mu gisirikare ndetse anagira uruhare mu bikorwa mpuzamahanga by'umutekano. Uburambe bwe mu kugaragaza mu gisekuru cy'abayobozi bagize uruhare mu guhindura RDF ikaba urwego rw'imiterere y'umwuga.
hari General Patrick Nyamvumba, uyu ni ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania. Ni rimwe mu mazina azwi mu mateka y'ubuyobozi bwa gisirikare y'u Rwanda. Yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda guhera mu 2013 kugeza 2019. Mbere y'iyo nshingano yari yarakoze mu myanya itandukanye ya gisirikare kandi agira uruhare mu bikorwa bitandukanye by'umutekano, kandi yagize uruhare mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye na Afurika yunze ubumwe. Nyuma yo kuva mu buyobozi bukuru bw'ingabo, yakomeje gukora mu zindi nshingano za leta, aho ari ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Tanzania. Mu gisirikare impinduka z'abayobozi ni ibintu bisanzwe. Umuntu ashobora kuba yarayoboye urwego runaka uyu munsi ejo agahabwa n'inshingano, ariko ubunambe n'amateka asiga inyuma bishobora gukomeza kugira uruhare mu buryo urwo rwego rukomeza gukora. Niyo mpamvu iyo urebye RDF usanga hari urunana rw'abayobozi bahuriye ku mateka amwe, imyitozo imwe ndetse n'inshingano zo kubaka urwego rukomeye rw'umutekano. Mu myaka ishize RDF yagiye igira uruhare mu butumwa mpuzamahanga bwo kubungabunga amahoro. Abasirikare b'u Rwanda boherejwe mu bihugu bitandukanye mu rwego rwo gufasha ibikorwa by'umutekano n'ubutabazi. Ibi byatumye RDF imenyekana ku rwego mpuzamahanga no ku isi hose nk'imwe mu ngabo za Afurika zifite uruhare runini mu butumwa bw'amahoro ku isi. Ariko kandi nk'uko bugenda ku nzego zose zikomeye, amateka y'igisirikare ahora asuzumwa n'abatandukanye. Abakurikira umutekano, abashakashatsi ndetse n'abasesenguzi bakomeza kwiga uburyo izi nzego zikora n'uruhare zigira mu gihugu no mu karere. Kuva ku bayobozi bari ku mwanya uyu munsi kugeza ku basize amateka mu myanya yashize, aba bantu bose bagize uruhare mu kubaka imiterere y'ingabo z'igihugu. Ariko inkuru ntirangira ku mazina gusa. Ikibazo gikomeye ni iki gituma uru rwego rukomeza gukora nk'imashini imwe. Ni iyihe sano iri hagati y'amateka, ubuyobozi y'umurongo umwe w'imiyoborere? Ibi byose tuzabikora muri documentaire itaha. Ubundi iyo urebye igisirikare, abantu benshi bareba imbunda, imodoka za gisirikare cyangwa abasirikare bari ku murongo, ariko inyuma y'ibigaragara hari ikindi kintu gikomeye kurushaho. Ni uburyo bwo kuyobora, uburyo bwo gutegura abantu, uburyo bwo kubaka icyizere n'imikorere ihoraho. Niyo mpamvu RDF itagaragara gusa nk'itsinda ry'abasirikare, ahubwo nk'urwego rufite imiterere, amategeko n'umurongo w'imiyoborere na discipline biri ku rwego rwo hejuru. Kimwe mu bintu by'ingenzi mu gisirikare ni ugutegura hazaza, gusimbura abayobozi b'uyu munsi. Nta gisirikare gishobora gukomera kidafite gahunda yo hugura abasirikare bashya no kubategura kuzamuka mu nzego z'ubuyobozi kandi mu buryo buhozeho. Amashuri ya gisirikare afite uruhare runini muri uru rugendo. Niho abasirikare bigira kuyobora abandi, gufata ibyemezo mu bihe bikomeye, gutegura ibikorwa no gukorera hamwe nk'ikipe. Ikindi kiranga inzego za gisirikare no kubahiriza umurongo w'ubuyobozi. Buri rwego ruba rufite inshingano zarwo. Umusirikare uri hasi aba azi uwo ashinzwe, umuyobozi wo hejuru aba azi inshingano zo ku rwego runaka. Iyo gahunda ikora neza, bituma igisirikare gishobora gufata ibyemezo vuba no gukora nk'urwego rumwe. Imwe mu mpamvu RDF yamenyekanye hanze y'igihugu ni uruhare rwayo mu bikorwa byo kubungabunga amahoro. Abasirikare b'u Rwanda bagiye berekezwamo mu butumwa bw'amahoro butandukanye ku mugabane wa Afurika, aho bagize inshingano zabo ziba zirimo gufasha kugarura umutekano, kurinda abaturage no gushyigikira ibikorwa by'ubutabazi. Ibi byabaye kimwe mu bikorwa bigize isura y'u Rwanda mu rwego mpuzamahanga. Mu myaka irenga 20 ishize, amazina menshi yagiye ahinduka mu buyobozi bwa RDF. Hari abagiye bazamuka, hari abagiye bahindurirwa inshingano, hari abagiye mu zindi nzego za leta. Hari icyakomeje kugaragara nuko imiyoborere y'ingabo z'u Rwanda ikomeza kubakwa mu murongo umwe, umurongo ushingiye ku myitozo, gahunda n'ubuyobozi bukomeye. U Rwanda ruhereye mu karere gafite amateka menshi y'amakimbirane. Akarere ka Afurika y'Iburasirazuba n'ibiyaga bigari kamaze imyaka myinshi gahora mu bibazo by'umutekano. Ibi byatumye ibibazo by'umutekano biba kimwe mu bintu by'ibanga kandi byibanze ku gihugu, kandi biri mu byatumye RDF irushaho gukomera kubera guhora witeguye intambara cyangwa guhora witeguye umutekano. Amazina menshi twabonye muri iyi documentaire twereka igice kimwe cy'amateka y'ingabo z'u Rwanda. Abayobozi bari ku mwanya uyu munsi, abasize inshingano ariko basiga amateka, abashinzwe gutegura ejo hazaza, bose bagize uruhare mu kubaka urwego rufite umwanya ukomeye mu gihugu. Igisirikare ntikigizwe n'intwaro gusa, ntikigizwe n'abantu n'amateka, kigizwe n'imyitozo n'indangagaciro, kigizwe n'abantu, kigizwe n'amateka, kandi inyuma y'umusaruro wacyo hari urunana rw'abayobozi n'abasirikare bakora kugira ngo urwego rukomeze gukara. Kuva ku bayobozi bakuru kugeza ku musirikare ukiri mutoya ku murongo w'imbere, bose bagize igice kimwe cy'inkuru, inkuru y'urwego rwubatse mu bihe bikomeye, urwego rukomeye kugira ngo uruhare rw'amateka y'u Rwanda n'akarere rukomeze rutere imbere. Iyi ni Rwanda Inspiration 250 ngende Bruno Rwanda rw'ejo.